Nakoze umuti mana yanjye. Ubu tuvugana ngo bisi nako tagisi ngirabonetse. Ubu rero igisigaye ni kugira iki? Ndaje tubone tuje kwa Kongore, noneho tugira iki? Dufate tugende. Kandi ariko abantu barababwira ko nta kuva mu rugo, nabo wagira ngo ntacyo babizi. Bite mwembi kumuna muje muhekenye nk'ikinyo cy'igihingikirane, ibyo kutegera ntacyo mubiziho. Aho uravuga nabi ko dufitanye gahunda na boss irenze mani wawe, nawe ntukavuge nabi. None se ubu ngubu mwasizeho metero? Ahantu hose hapima metero se mani, nawe banza wapima. Bashaka do. Impamvu uyu muntu ashobora kuba utari kumwumva ni ukubona hari icyambaye ikigofero, nagusobanura ndiye nta kibazo. Twari tubonye message ivuye hanze muri Amerika, ubu tuvugana ko tuje kumureba tugira ibyo tuvugana. Boss wawe ni inshuti, ahubwo ushaka tugatambuka nta kibazo. Bishatse kuvuga ko mushaka boss? Niyo dushaka ntabwo ari wowe. Okay. Noneho kanze mbaye karibu mujye, kandi ntabyo kwegerana. Ikindi nta nubwo mwakarabye. Tambuke mbanze mwe mwese mbanze bakarabye. Turakaraba mwe mbere nyine. Mwe mwese mbanze bakarabye. Ibintu byanyu. Mwe mwese kwenga mbanze mukarabe. Dukarabe? Nose tugiye kurya wongo. Byanyu kudakaraba bwo mwamuzu. Nase undi umuntu akarabira hasi ko nawe wagira ngo nta mategeko wize. Iyi ntago ari ipasi. Shira mwibase nkara. Waba tuzane coronavirus. Asa coronavirus wanyu niba ari hari nge wabonye. Ako buretse bana. Aso nta n'igitambara cyagihari ngo nihanagure. Aha ni muri restaurant. Turebere boss wawe turi kwibutsa abantu. Gira vuba. Kaza mubarebe. Boss. Hazara abantu bari kumushaka. Kwishimye nzamu. Bikwaye papa. Salama. Siko wagira ngo niwishimye man. Uziko yadira cyewe tugiye kujibura man. Murakarabye. Ukara ntakarabye man, aho ugiye kungaburira se man. Umva se. Mwese man, mutazi ibintu turimo mu kigiye koko. Si ibintu biturimo mva se. Wa muzungu man gahunda yaciye. Ambara koresha umwanya tugende kureba taxi man tujye muri Amerika. Ni kugira vuba vuba ni. Oya koresha. Umva dukore nk'abazungu kugira ngo tumenyere muri Amerika. Ibintu bya. Njye ntago ndi umunyafurika ubu tuvugana. Man, ariko mutazi ibintu ahantu ibintu bigeze. Ibiki? Tegereza. Dibira jamandagaza. Afite gahunda ra. Tipe turamusika. Turagusiga niba ari uko bimeze kutuzanira ibintu by'ibiganiro twe dufite baga. Asa ubundi dufite banzo tuzi. Ni ibiki twereke man, twereke twebwe turi gutinda. Oh no. Abantu bafuye. Wabonye muri Amerika abantu bafuye. No se twe turi abanyamerika. Umva. Banza tuzi. Wabonye hano ni he? Nagari muri Espagne. Muri Espagne. Nonse mo muzajya hese man. Nonse ntari umunyafurika wabonye wapfuye. Ako man nukenye. We nta bukene ufite. Nta n'inzara ufite yanjye. Turamureka tumusige. Ibi ngibi byatuma tutigira ku kazi wa. Nonse muzajya hese. Cyangwa muzajya hese. Kwanza mu mwageze hano mwakiye hese. Kisi cya kibazo cy'abantu batagira gahunda no twigendere twenyine ukazanira. Ntiyatwemerera muzungu tudakuye batatu. Nose pasiporo nashatse za batatu. Ndakumva bose. Ngwino hano. Aba batipe basora mu gipango cyanjye. None se abangaba barabizi ni gahunda kuguma mu rugo. Abangaba bari kujya hese. Nakuri airport na ndege iri kugenda ariko bageza no gute? Oya none se buretse mumbabarire. None se ibyo numvise nibyo ngo badusohore. Nibyo mwe mugende nyo ndayigumira muri Afrika. None se ndajya hese. None se bivuze ngo mudusohore. Musoke. Bose njyewe nababwiye yuko nta gusurana kw'iki gihe kubera ikibazo cya corona virus. Ariko nimaze kwinjira nisoke aba batipe nyabasanga hano. Turaserera. Bavuze ngo iki bose bavuze ngo iki? None se kankubaza none se umuzungu turamubwira ngo umuzungu gahunda yayo nago nirimo. None se ira passport yakoresheje urayimwishyura. Tumbagira uko waje na gusohoka. Kandi munakukoze rero gukorana kuko asa mwajye mwumva. Ariko ibyo matiko ntabwo mwe mwabyumva. Ubure ubu gahunda yo kuja muri Amerika iramucitse. Ubu se ukagira ngo azongera kubona andi mahirwe. Umva nkubwire. Aja avundire muri Afrika pe. Umva nkubwire. Abangaba banatwicira dirma. Wenda uno usa nkaho uciye ubwenge. Asa bondi. Igisazi cyawe ujye ugikwiye. Uyo vuka aho nari buzajye nkohereza amadolari wa muzinga we tugenda. Soka busenze. Toka. Mutananguraho. Hano ntabwo ari iwawe. Ari buzajya nshisunikira nawe urakadogo ukorera 1000 ku kwezi. Mutumbagire. Warangiza ugatumunwa. Mutumbagire uko mwaje ari nako musohoka. Bavuze ko nta nshuti gusurana bitemewe. Ingendo za hato na hato zidafite icyo zimaze ntabwo zemewe muri uyu mujyi. Urumva ko murira mwabasenze. Umva polisi yavuze guma mu rugo kandi amahoro. Urumva bagende. None urabona kiriya kigoryi ngo nisaza kidusuye muri Shamani JP byihorere manje numva n'umutwe wanasa sinzi niba nzongera gutora n'ubwenge. Umuntu ambuza kuje Burayi. Ariko niwe utagira gahunda man. Buriya wasezeranye nuriya muntu ubona atazatwicira dira. Uzi ko ndaje ngo are pararize nk'imisi nibura ny'icyumweru. Ariko man uva nkubwire. Uriya mugabo ari ibintu avuze numva nibyo. Ibihe se man? Wumvise? Ibihe? Gahunda ni guma y'amahoro. Nkawe urashaka undoha mu biki? Dore umusazi ndaga warasaze. Ariko man uva nkubwire sibyo? Se. Ibiki? Guma y'amahoro se mu biki wowe ibyo uvuga urabizi kuja muri Amerika wakintu. Ahubwo noneho nkubwire. Gasopo sinkazakubona noneho ni wanjye man. Mugani wa polisi ahubwo umva nkubwire. Mugani wa polisi nawe nugenda ugume mu rugo. Irama za hene kweri. Uzi ko wagira ngo yaratetse imitwe nuramujama we nje bamuje kuja Burayi. Ubwo se nje nabasha kuguma mu rugo noneho muri Afrika. Se mugani wa polisi kuguma mu rugo mana yanje we. Ariko cyo cyanambwira bura byari nabyo. Sibye ko nyene sezirana mu bundi babinazikura hera. Kanetahire nyene ngume mu rugo umugani wa polisi kazananjana mwakabuka. Aha, wayivugura bite.